Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, nongeye kubasuhuza kuri uyu munsi, kuri iyi tariki. Njyewe amazina yanjye ni ya yandi, ntabwo ajya ahinduka. Banyita Agositini Kwizera. Navukiye mu Rwanda ariko ntabwo nakuriyeyo, ariko ntabwo icyo aricyo kinzanye hano. Nje gushyira hanze ba bandi biyita ngo ni Abakongomani kandi ari Abanyarwanda. Nshobora nko guhera kuri hariya Nyakivari, hari nkawe Makoza Pasiteri, uri Umunyarwanda wiyise Umukongomani. Nkawe Kanawume, uri Umunyarwanda wiyise Umukongomani. Nkawe Kanyarutoki, uri Umunyarwanda wiyise Umukongomani. Nkawe Rwagitima, irindi zina ryawe uretse ko ntarizi, uri Umunyarwanda wiyise Umukongomani. Yewe na Kanawume mama wawe yiyise Umukongomani. Rero ni muri benshi, muri benshi, uretse ko bamwe aho ngaho hari nawe Ngabo wiyise Umukongomani. Urumva ni benshi, uretse ko mwese amazina yanyu ntayarondora ngo nyamareyo. Mwiyise Abakongomani kugira ngo mubone ibyangombwa gusa, uretse yuko ni byiza kandi ni na bibi. Buriya kwiyitirira icyo utari cyo, icyo gihe uba werekanye ko mu gihugu cyawe nta kibazo kiriyo, kandi wowe ubwawe uba wiyizi aho waturutse. Icyo nacyo ubwo urumva ko ari ikibazo. Urumva gusa ejo bundi perezida wacu twemera cyane Thomas Padiri Nahimana yavuze yuko iyo uri mu mage ushobora kwaka ibyangombwa wahinduye amazina. Ibyo yarabivuze, yarabisobanuye. Niba mutaramukurikiye, mukurikirane ibiganiro bye byose, murabyumva. Ariko nanone, none se ko mugiye kuzifuza Abanyarwanda, wenda bitabakundira bizagenda gute mwa nshuti zanjye?